Ni the choice life turi mu karere ka Gasabo mu murenge sinzi bari mu murenge byiza neza cyane ariko cyonzi cyo ni kibagabaga aho Bianca cyangwa se umubyeyi wa Bianca yaracumbitse we na Bianca nyuma yo kwitaba imana mu minsi mike ya ishize turi hano rero kumutabara nka the choice life kubera ko arabizi twagiye tubana kenshi tubana muri company imwe cyangwa se mu kigo kimwe dukora mu kigo kimwe ndumva twaramutabaye rero turi hano turaza kugenda tugana na bamwe mu bantu bazwi bafite amazina agiye azwi cyane batubwira ubutumwa bagenda bagendera Bianca baby nyuma yo kubura umubyeyi we cyangwa se mama we bakundanaga cyane kuruta abandi bantu bose dukurikije uko tubiza ama video tugenda tubona post za Bianca cyangwa se ibiki bya Bianca buri wese uzi Bianca zi mama we buri wese wabonye Bianca azi urukundo akundana na mama we azi umubano na mama we bagirana so niyo mpamvu turi hano rero kugira ngo tubashe gutabara umuvandimwe wacu ko tuze kugenda tuganira na mazina akomeye ari hano cyane ko ari Anita Pendo ari Bwiza hari Emmy Ikinege hari Young Grace arimo n'abandi benshi ari ba Flipita harimo abantu benshi bagiye batandukanye so that's why turi hano kugira ngo tugende tubasha kuganira nawe mu bavandimwe cyangwa se amwe mu bantu babana na Bianca baby muri iki gisata cy'imyidagaduro hano mu Rwanda batabawe cyane urabona ko n'umuntu parking yuzuye bagiraho batabaza imihanda na yiruzura n'umuntu bigaragara ko abana neza cyane ko itawe n'abantu benshi cyane so turaza kumenya tuhabera rero gake gake kugenda tuganira namwe mu mazina agiye azwi kugira ngo bagende bagira ubutumwa bagendera Bianca baby hano mu rugi wabaho turi mu gitaramo cyo kwizihiza mama we cyangwa se umubyeyi we mu mama umaze iminsi mike yitabye Imana. The Choice Live. Young Grace umeze neza? Yeah. Umeze neza cyane. Turi hano mu rugo kwa Bianca birumvikana waje gutabara Bianca ndifuza kumenya story ntoya y'uko umenyanye na Bianca then tusoreze kuri message ugendera Bianca pardon urumbye ndifuza kumenya story gatoya y'uko umenyanye na Bianca cyangwa se y'uko uzi Bianca then dusoreze kuri message ugendera Bianca murakoze Bianca twamenyanye kubera ko tuba muri career imwe urumva umunyamakuru n'umuhanzi ibyo byose n'abantu bahura gatanu kuri gatanu yeah rero Bianca twamenyanye mu mwaka muri 2017 akora kuri City Radio niba nibeshye umwaka ariko ni hafi aho 2014-2016 hafi aho 2017-2018 nibwo twamenye ubwo akoraga kuri City Radio nk'umunyamakuru nanjye nk'umuhanzi urumva umuhanzi hosting umunyamakuru akenera ama interview ku muhanzi nuko twamenyanye ariko mu kumenyana anaramukunze kubera ko ari umukobwa mwiza ukunda akazi yari muto cyane cyo gihe nibaza ko namurutaga ariko ubona ko ari umuntu ukunda gukora ukunda akazi ufite courage tu vois rero nuko twamenyanye na Bianca yego hanyuma nifuza kumenya bimwe mu bihe by'ingenzi wagiye ugirana na Bianca byatumye still nino joro ukiri hano waje kumutabara bimwe mu bihe byibuze bitatu cyangwa bibiri by'ingenzi Bianca ibyo byose ibihe ahanini cyinshi nagiranye nawe nibyo mu kazi buriya mu kazi yubana neza n'abantu mukorana n'ubumuntu ubupfura kubana n'abantu mubana mukorana mukabana neza nicyo kintu cya mbere umuntu yashingira akora ibintu byose so navuga ko mbere yuko tugera kuri message ugenera Bianca ushobora kutubwira uti message ugenera abantu muri rusange ukurikije uko ibihe ubona bimeze abantu kubura ababyeyi babo kuba ikintu gituri hano kwa Bianca uzwe ariko ukaba yabasha kubura umubyeyi message wagenera abantu kujyanye n'ubumuntu umva ubundi ntago biba byoroshye sibyo ntakubeshye ubundi nta n'ijambo ribaho none en plus kumuntu wabuze mama nta jambo ribaho waho umuntu ubona ko ufite habuze n'umuhanzi uhimba ikintu rya jambo wabwira umuntu agakomera mu gihe cyo kubura mama baravuga mu kinyarwanda ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu sibyo kandi koko niko biba bimeze sibyo rero nta jambo rinini nta jambo rijya n'ukuri ntakubeshye mabona njye ku giti cyanjye nta jambo waho umuntu wabuze umubyeyi ngo rimukomeze cyakoze icyo ni wakora ni ukumuba hafi akabona ko muri kumwe ariko nibaza ko nta jambo nawe ubwawe bakubwira wabuze mama wawe nyine uretse ko ikintu cyose udashobora guhindura ucyakira nubwo wabitoroshye ariko nibaza ko nta jambo umuntu yakubwira ngo riguhoze umutima wibagirwe umubyeyi wabuze ariko gusa nk'inshuti nk'abantu bakorana tugomba kumu
kumuba hafi no matter what nubwo nta kintu twamubwira cyasimbuza akababara afite ariko byibuze tumuri hafi umve ko turi kumwe nawe twifatanyije nawe mu kababara yose tukushimiye cyane ko mbere ko murekura gatoya ushobora kutubwira ubutumwa ugenera Bianca muri bihe by'akababara cyangwa bikomeye harimo byo kubura mama shankuko nabikubwiye nyine na jambo ufite namubwira rya mukomeza gusa nyine uretse kumubwira pole impore komera nta kindi sibyo nyagasana morohereze urumva amwe gukomera no kwihangana kubera ko muri isi ikintu cyose gifite intangiriro kigira niherezo sibyo uwa munsi twavukaga buya nubwo duserebra ngo umuntu yavutse twibwa ko azagira niherezo sibyo nubwo wabitoroshye kubyakira ariko nyiri cyo namubwira turi kumwe nawe muri ibi bihe bitoroshye turamukunda twifatanyije nawe mu kababaro sibyo kandi kindi ndasaba nyagasani ngo he iruko ridashira umubyeyi wa Bianca sibyo kubera ko iyo ubonye character cya comportement y'umwana ubona uburere bw'amurezi sibyo iyo umwana afite comportement nziza bararizwe neza sibyo kuba Bianca ari umuntu ufite uburere bwiza n'ukuri to be honest nubwo tuba muri life ya showbiz you know ariko ubona ko n'umuntu afite indangagaciro izo rero tuzikomora ku babyeyi ntandi tuzikura sibyo nyagasani rero ahe iruko ridashira umubyeyi mwiza ariwe mama Bianca amiruko ridashira kandi ahe ayo gukomera umuryango we surtout abana be cyane na famiye muri rusange n'inshuti za Bianca ndi kumwe na Semuhungu Eric umwe mu bantu bazi mu rugago rw'imyidagaduro mu Rwanda twifuza kuganira nawe Eric umeze neza yego umeze neza mukanya Biri ko ugira message ugendera Bianca cyangwa se ko tuganira kuri Bianca Bianca muziranye muti Bianca tuziranye kuri social media twamenye nyituye muri leta zunze ubumwe za America kuri social media Instagram yego niko mwamenyanye biza kugenda gute mwisanga gute muri inshuti cyane ko n'ubu ngo kuri isaha isayine wagombye kuruhutsa ariko waje gutabara Bianca n'umuntu ufata gute urumva gutabara ni nko kugurizanya you know twese niyo nzira yego so kuba naje hano kwifatanya nawe ni nkamufata nkamushiki wanjye kuko tumufatira icyitegererezo mu bintu bya fashion hano mu Rwanda yego imwe mu myitwarire cyangwa se kumwe kukuntu Bianca yitwaye ku bantu byatumye abenshi bari hano ubona ari bihe bimwe mu bintu yagiye agaragaje byatumye n'abantu n'inshuti ze cyangwa se mu myidagaduro bari hano ubona ari bihe numuntu uzi kubana n'abantu kuko ngewe ndo umuntu agiye mukurikira cyane kuri social media numuntu uzi kubana n'abantu uzi gukora ibiganiro neza mu ma interview yagiye akora atandukanye numuntu uzi ufite inararibonye mu kuganira cyangwa mu kubaza ibibazo kandi akaba azi kubana n'abantu mu buryo butandukanye noneho cyane cyane na bya fashion yagiye ategura za onomo numuntu utajya giving up ukomera kucyashaka kugeraho kabisa kandi akakigeraho neza yego so niyo mpamvu mukunda mufite nka sister kandi first of all ndamwihanganishije bwo kubura umubyeyi kubera umubyeyi ni ikintu gikomeye burya akaburana kaboneke ni nyina w'umuntu yego ubona niye message wagenera Bianca muri ibihe by'akababaro cyane ko bazanashyingura umubyeyi wabo ku munsi w'ejo message namugenera no kumwifata mu mugongo nkamwihanganisha mbwira ati nakomere twese niyo nzira akomeze abe strong nango biba byoroshye kubura umubyeyi wawe especially mama wawe na niyihangane akomere kandi mama we Imana imwakire imuheruko ridashira ndagushimiye cyane Eric nawe murakoze nawe murakoze cyane ndi kumwe na Babu umunyamakuru w'Isibo Radiant TV ndetse na The Choice Live by'umwihariko Babu umeze neza ameze neza by'iminsi nta kibazo uri kwa Bianca birumvikana murakorana birumvikana ko wagombye kuba uri hano koko ariko hari indi mpamvu kubera ko ntago ari bose bahari hari indi mpamvu itumye uri hano kwa Bianca kumutabara yari umuntu umeze ute Bianca ni umuntu umeze ute kuri wowe kugira naho kuri isaha ukiri hano aho waje kumutabara kubura kubwo kubura umubyeyi we mama we njyewe Bianca se namuvuga gute biraguye ko nabona uko muvuga kubera ni umukobwa udasanzwe kuri njye ni umukobwa udasanzwe ni umuntu wantanze muri ibintu turi gukora kubera ko Bianca yatangiye gukora itangazamakuru njyewe
nshobora kuba narindi kotsa runonko mu ruhango so rero nabimusanzemo nsanga kandi bakoze ikintu gikomeye niyo mpamvu nyankunda kuvuga ngo buri umuntu wese wabanje mu kino no bino bintu bya showbiz akaza gakora akagira itafara ashyiraho yaduciriye inzira niyo mpamvu tuba tugomba kumwubaha kandi turi hano aho bigeze twabisanze no kubera uruhare babigizemo impamvu ndi hano rero cyane apart yuko dukorana nago nta Bianca n'umuntu uzi kubana n'abantu bose Bianca n'umukobwa w'umusirimu bro kandi ufite n'amafaranga ariko ntago imyungu byabireba abana buri muntu wese usanga abana buri muntu wese uko ameze kandi mukabana neza ku buryo byose ntago bireba so njyewe rero ntago ariko gusa dukora n'ahubwo nuko ari umuntu uzi kubana twabanye neza nta kibazo so rero kumva ko mama w'umuntu w'inshuti nk'iyo ngiyo yitabye Imana yatabarutse njyewe mama w'umuntu mba numva ari nk'Imana kuri we iyo umuntu rero abuze Imana urumva tuba tugomba kumufata mu mugongo tukamuhumuriza kuko ababuze umuntu ukomeye cyane njyewe mfite amahirwe ndacyafite mama ariko mba numva uburyo ki ntagunye bitekereza namuvuze so rero mba nibaza uwamuvuze noneho noneho njya numva cyane cyane abakobwa baba babigira inshuti cyane na ba nyina njye na mama wanjye turi inshuti cyane no kurusha abashiki banjye ariko abakobwa benshi ukuntu Bianca nabona agakunda mama we bivuze ngo yabuze umuntu udasanzwe mu buzima niyo mpamvu twagombaga kuhaba rero nk'abantu dukorana noneho birenze nk'inshuti buriya hari ibintu abantu batazi buriya mugenzi wawe nagira ibyago uzahabe hari umushuti wanjye yigeze kugira umuntu witabye Imana ariko uwo muntu yari amaze iminsi amwandikira ngo waje kunsura buriya iyo numvise umuntu tuziranye yarwaye cyangwa yagize ibibazo runaka nsigaye mita nihutira kugira icyo mbikoraho kubera ko ntago mu gitondo tubafiteho tubafiteho isezerano ngo tuzahagera rero nubona umuntu wawe yagize ibyago ibyiza ibibi kandi uzi ko ari umuntu wawe mana uzajye kumutabara uzajye kwifatanya nawe mu byiza n'ibindi bijye bitandukanye hari story bajyaga bakunda kuvuga kera y'umupapa ngo wari umukire ngo bajyaga bamutumira mu bukwe akohereza amafaranga ho kujyayo wakumva ko amafaranga nyine ashobora gukora ibintu byose nawaza kugira ibirori akira ubukwe umukobwa we ngo baramusaba abantu bose aho kuza bohereza amafaranga habura umuntu n'umwe muri tent abona n'ibindi byose byo bateguye birangire karika amafaranga yo arayabona bivuze ngo abantu nicyo kintu cyuruta ibindi bintu so rero niyo mpamvu kuhaza byari gushoboka ko message n'ibindi ariko presence buriya irakomeza umuntu ukamureba akumva ko atari wenyine niyo mpamvu rero naje tukazana n'abandi bantu dukorana ni n'iby'agaciro kuba Imana yambashije kuhagera hari wenda n'utari hano ariko wenda yagiye mu zindi gahunda cyangwa atari n'i Kigali ariko Imana ishimwe ko nabashije kuhagera ngira ngo bamwe bati ni ukugurizanya cyangwa se ni ugufashanya Brenda Isimbi umunyamakuru wa Isibo Radio TV by'umwihariko muri The Choice Live ni Isibo Reja ufata gute Bianca n'umuntu dukorana ku Isibo kandi yari umukobwa w'agaciro cyane ntagari kandi tumwigeraho ibintu byinshi kuko yabanje gukora muri takeover njye ntago nabashije kubona ari impari mu gihe arimo akora muri takeover ariko namwigiyeho byinshi niyo mpamvu twaje no kumufata mu mugongo kujya tubane nawe so ya tugomba kuba mubera twese Bianca yabuze umubyeyi we cyangwa se yabuze mama we bimera bite umwana w'umukobwa kubura wenda ntago urabura mama wawe ariko hari inshuti zawe zabuze mama wabo hari aho wabashe gutabara babuze mama wabo ubona bimeze bite ni irihe somo cyangwa ni irihe nicyo kintu wabwira umuntu wabashije kubura mama we wabuze mama we ntago biba byoroshye kuko ba mama abari abantu dufata ni nk'aho tubalilingaho cyane ba mama nibo batwerekeraho ibintu byose mu buzima utucamo kandi kubura mama wawe ni nko kubura inshuti magara cyane ni ukubura umubyeyi ukabura n'inshuti yawe magara ukabura wa muntu wari kuzagenderaho ubuzima bwawe wenda uvuga uti nimbyara bizagenda gutya na gutya so kuri njye opinion yanjye ari nkanjye mama wanjye bibaye nka kuriya byishyizeho nyine ntabwo byoroshye habe na gatoya kandi wabibonye ko na Bianca rwose bitamworoheye gusa Imana ndabizi ko izakomeza kumuba hafi anashyizemo n'amasengesho menshi kuko nawe yarasenga cyane so I guess ko natwe tuzanamuhamubera n'Imana ihari pe Imana ikomeze ibane na Bianca ketse ndetse n'abandi bavandimwe biwe hanyuma message wagendera Bianca sha Bianca turagukunda cyane icyo ushaka turaharitse umuryango wawe kandi muri byose pe turahari yaba mu kazi yaba hanze y'akazi ntiwumve ko uri wenyine turi kumwe nawe kandi teka babu message wagenera Bianca
Mbere yo kugenera message Bianca njya nkunda kumva abantu benshi batemeranya kubikurikiraho nyuma y'umuntu yatashye. Bamwe bakavuga yuko Aida bakiri around ari kutwumva, abandi bakavuga ko aba yagiye ahantu ari kutureba. So icyo navuga ni uko nimba mama wa Bianca ari kutwumva nk'uko babivuga, namubwira yuko nyine yarakoze kurera neza mwana. Uzi kubona kurera umwana akaza muri societe akabuwa akamaro, agakora agakundwa n'abantu, agakunda abantu, urukundo buri atubona na Bianca nirwo mama wenge nabo nagize amahirwe guhura nawe, ariko bikwerekanye n'uwo yariwe. Buriya iyo umwana yarezwe n'umuntu udashobotse nawe akenshi na amahirwe make yo kuba yabasha umuntu ushobotse. Namugira yuko rera se z'umukobwa mwiza uzi gukora, uzi kubana, kandi nyine wa munyakazi ku rwego rwo hejuru. Nabivuze na hariya mvuga ko Bianca ari mu bakobwa muri kino gihugu cyambere kugira ngo uzasange umukobwa muri showbiz ni ibintu bigoye. Kandi kwa Bianca na abakristo wabyumvishe na abakristo, so ariko yaraje aza muri bino bintu tujyamo badutera amabuye, arasurvivinga, arakora, atera imbere, agera kuri byinshi. Yabaye umukobwa wa mbere wateguye ibirori by'imideli bikomeye hano mu gihugu, inshuro ebyiri zose zikurikiranya n'ibindi bigiye bitandukanye. Mama nimba uko kuburi kutwumva warakoze kandi usize umukobwa n'abandi bavukana badasanzwe. Hanyuma kuri Bianca, Imana imukomeze kandi yumve yuko twe nk'isibo turahari. Ikizi isibo turi umuryango, ari uwagize ibirori byiza bibi hose turahaba, tuzakomeza tuhabe. Kubwe n'ejo ku munsi wo kumuherekeza tuzaba duhari nk'umuryango. Bianca turagukunda kandi ukomeze ukomere, ukomeze ubutwari, kandi uzaba umuntu udasanzwe. Urakoze. Ndakushimiye cyane Babu ndetse nawe Brenda Isimbi. Murakoze cyane. Kuri screen zanyu turi kumwe na Phil Peter, MC DJ journalist Phil Peter. Turi kumwe hano. Umeze neza Phil Peter? Oya. Umeze neza? Ntabwo meze neza. Birumvikana. Birumvikana cyane ko inshuti magara cyangwa se umwe mu bantu mumaranye igihe mubana yabuze umubyeyi wiwe. Bianca mwamenyanye muti? Bianca nagisanzwe muzi of course nk'umunyamakuru w'imyidagaduro, umwe mu bakobwa babikora neza. Ndibuka ko ari mu banyamakuru ba mbere baje kuri Isibo TV basanga mu kiganiro The Choice Life. Buri abantu benshi ntabwo abizi, ariko Bianca atangira gukora ku Isibo yakoraga muri The Choice. Niwe watangiye voice bivuze ngo niwe mukobwa wa mbere wakoze muri The Choice Live. Yeah. Niwe mukobwa wa mbere wakoze muri The Choice Live. Cyane ko ari nacyo kiganiro cyatangiye. Ndibuka ko Isibo TV itangira hari ikiganiro kimwe aricyo The Choice Live, abantu bagiye bajoininga gahoro gahoro gahoro. Noneho rero kimaze gufata ba boss bagira igitekerezo cyo gukora ikiganiro kindi, ariko baravuga bati The Choice irimo imbaraga nyinshi, reka tuzikoreshe twubaka n'ibindi biganiro. So urumva nk'utwa usibye kuba nari muzi nk'umunyamakuru nagize n'amahirwe yo gukorana nawe mu kiganiro kimwe atari kuri televiziyo gusa, nuko rero twagiye tumenyana. Gakiga cy'umugira n'umunya n'umwe mu bakobwa bashimagizwa cyangwa se bavugwa neza mu myidagaduro. Ubona imibanire ye n'abahanzi n'abanyamakuru bagenzi be n'abantu muri rusange imeze ite? Njye nashingira cyane ku mibanire yanjye nawe ndetse n'abo dukorana bihita binaguha isura y'abandi abana nabo. N'umwana mwiza Zedi nta mutima mubagira, kandi ni umukobwa ufite igikundiro. Navuga yuko gukonekitinga n'abantu biramworohera cyane, ause ko ari umuntu ufite umutima mwiza cyane, ko n'akazi akora akabashije guhuza rero n'abantu akorana nabo biroroha, yaba ari abo bahanzi, yaba ari abanyamakuru n'abandi bantu b'urwego rwose. Iyo muri mu kazi arakorohereza tu bitewe n'uko ateye n'umutima we. Ndabihuza n'umubyeyi we, navuga ko yamureze neza bikaba bitumye yanatabawe cyane nyuma y'uko atabarutse. Bianca umukobwa yareze imico yamutoje yatumye atabarwa n'abantu benshi. Ishusho wabonye abantu bari hano birakwigisha iki, cyangwa se ukurikije uko abantu bavuga ngo iyo utabaye umuntu wapfushije wumugurije birakwigisha iki kubona abantu bangana gutya batabaye Bianca kandi babikora? Ntabwo ari isomo nizi uyu munsi. Ni ibintu nsanzwe nzi ko kubaho ari ukubana,
kandi kuri nje uko mbyumva kuri nje ni nje wenda buri wese afite uko abigira ariko ubutunzi bukomeye umuntu yagira n'abantu kuri njewe navuga ko ari ibintu usanzwe nsobanukiwe kandi nkanabona ko Bianca yabikoze neza usibye nawe n'umuryango we kandi kuko nkuko abivuze ati mama we yamutoje neza yamureze neza n'umuryango wabo ukurikije uko bamuvugaga uko yabanye n'abantu n'iki bigaragaza ko rero ari abantu beza ari naryo somo twagakwiye kwiga k'umuntu yagerageza gukora ibyo ashoboye cyane cyane mu mibanire ye nabandi mu gihe agifite ubuzima kubera yuko ntago ubuzi kwejo bizagenda icyo navuga ikindi kandi kugaragarizanya urukundo mu bihe byose tukabikora tutiteze neza ishobora kuza imbere cyatu dutekereje aho hazaza ukora icyo umutima wawe gusaba ukirinda kugira izindi expectations ari nabyo bintu ngiye bimfasha umuzimu bwanjye bwa buri munsi iyo mfashije umuntu iyo ngize icyo mukoreye uko ntago mba ntekereza ibyo we azankorera ejo cyangwa uko bizagenda expectations kuzigabanya binagufasha kwirinda mana kuba disappointed iyo ukoreye umuntu ikintu iyo ubanye n'umuntu ntacyo umutegerejeho ntacyo uteganyejo bituma niyo atagukoreye bya bintu nta kibazo ugira ko ntabyo watekerezaga ntabyo wifuzaga ntabyo wari umwiteze dusoza niyi message wagenera Bianca muri ibi bihe by'akabare mu byo gufusha amera ibihe nk'ibi ngibi birakomeye kubura umubyeyi byongeye umumama nka gutya ni ikintu gikomeye kandi ukunzi Bianca yarabanye na mama we nuko yamufataga ndabizi ko ibi bihe bitamworoheye habe na gatoya abantu bagiye babura ababyeyi babo barabizi cyane mama w'umuntu barabivuga abanyarwanda batakabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu akomere rero ndabizi ko ari mu bihe bitoroshye nanasaba abantu kumuba hafi ariko ndabizi azabishobora nubwo bitoroshye n'intwari n'indwanyi ndagushimiye cyane Fipita murakoze namwe The Choice Live.